Hasigaye igihe gito u Rwanda rugakitangira amajonja y'igikombe cya Afurika, igikombe cy'isi ndetse n'igikombe cya Afurika cy'abakina imbere mu gihugu cyane. Hamaze iminsi hibazwa niba umutozi yazabonekera, gusa ku munsi w'ejo hatangiye kugenda havuga amakuru sinavuga ngo ni ibihuha yuko Mashami Vincent ashobora kuba yongerewe amasezerano. Twagize amahirwe yo kumwakira muri Arabie. Umunsi w'ejo twumvise amakuru menshi, Mashami yahawe ikipe y'igihugu, yongereye amasezerano y'umwaka. Byarangiye cyangwa niba ibiganiro bigezeho byatanga icyizere? Yangira ngo icyo nabivugaho nuko mbere na mbere nishimiye kuba ndi hano muri studio za Arabie. Icyo burumbaje rero kijyanye nuko ejo hahiriwe hasakara inkuru, ngira ngo wenda ntabwo byari kure cyane y'ukuri, gusa wenda ujya kugira ngo inkuru ibe nyayo nuko hari biba byamaze gukorwa, hari procedure bicamo, bumva ko agomba gusinya amasezerano n'amasezerano agomba gusinywa hagati y'abantu babiri. Urumva ko ntabwo rero ko wenda ibiganiro ejo byarabaye, kandi ntabwo ko bigeze ahantu hashimishije ku buryo mu masaha ari imbere by'ukuri baza gutangaza ibyavuye muri iyo masezerano. Navuga ko ni inkuru yakiriye mu buryo buri positive, ku ruhande rumwe yatumye Nyarwanda agiriwe icyizere, abandi mu buryo negative ati se ni gute amanota 2:18 Mashami hawe amasezerano, iki gitutu iraza kugitangira gute akazi? Igitutu cyo ngira ngo turagihorana kuko utanagifite buriya ntabwo ushobora kuba innovative cyangwa se creative, kuko ugomba kugira igitutu kugira ngo wuzuze inshingano ziba zitaruzura neza, kandi bituma utajya muri comfort zone ku buryo wumva ko ibintu byose byarangiye, ibintu byose byoroshye. Ngira ngo rero kuba gihari ni byiza kuri twebwe, bidufasha gukora ndetse no gutekereza kurushaho no gushyira imbaraga kurushaho. Abenshi bahise banibaza aho ngaho, ni gute Mashami yongera amasezerano nyamara ndi umusaruro yagize atari mwiza? Byaba bivuze ko Mashami yerekanye impamvu umusaruro utabonetse, akaba wenda yagiye bigiye gukosora ku buryo bitanga umusaruro, kuko tugiye no kujya mu gihe kiri kurushaho amashami menshi. Ngira ngo buriya iyo ujyanye amasezerano n'umuntu hagomba kuba n'igihe cya evaluation. Ngira ngo rero iyo akazi karangiye, amasezerano arangiye, habayeho iyo faze evaluation. Ngira ngo rero byinshi wenda si njye wabisobanura kuko si njye wakwiyevaluwa, hari abakoze iyo evaluation ba rero barongeye kuntekereza, buriya ni nabo bazi impamvu kurusha uko wenda njye natanga impamvu. Gusa njyewe ku giti cyanjye navuga ko nishimishije kongera kugirirwa icyizere, kuko ni ishema kuri njye kongera guhagararira igihugu cyane. Umuntu ahita yibaza mu nshingano, harimo CHAN, harimo CAN, harimo igikombe cy'isi, wenda baragukiye ku mayange inshingano ziri direct zawe, cyane cyane ibyo target tugomba kugeraho. Si ngombwa ko wenda ku bantu bakubwira ngo ibi n'ibi n'ibi, kuko iyo ugiye mu irushanwa, iyo wiyandikishije mu irushanwa, ugomba kwitwara neza, ugomba kugera muri final stage. Ngira ngo rero sibyo no kubivuga, nizo ntego zacu, nubwo wenda kenshi bitajya bidushobokera, ariko twarabyifuzaga. Nta muntu utifuza kujya mu gikombe cy'isi, nta muntu utifuza kujya muri CAN, nta muntu utifuza kujya muri CHAN, ariko mwese siko mugiye. Gusa izo ndoto n'izo nzozi zihoraho, nibyo byifuzo bihoraho. Ngira ngo rero ntabwo ndi bwinjire muri contract akanya, kuko sindayisinya, wenda azagira icyo kuyisobanura neza, n'objectif baduhaye n'inshingano baduhaye. Gusa cyangwa cyo nuko umuntu agomba kumenya ko tugiye mu kanwa, tugiye kongera guhatana. Ni ikibona cyangwa se mu byifuzo byawe byahinduka ugende na campaign irangiye? Ni byinshi. Ngira ngo namwe byinshi murabizi, mwajye munabisubiraho muri analyse zanyu. Ekipe umupira w'amaguru ni imikino, ntago umukinnyi aba mwiza kubera ko yitoje, kubera ko yaryamye muri hoteli nziza. Umukinnyi aba mwiza yari competitive, haba muri club ye, haba ndetse no ku rwego international, kuko niwo muzahura nabo, niwo baguha amanota yo kugira ngo uve muri fase imwe ujye mu yindi, ujye muri tuntu runaka. Ngira ngo rero igisabwa cyane muri fase tugezemo cyangwa se muri campaign tugiye gutangira ni imyiteguro ikomeye, ariko nanone ijyanye n'imikino ya gishuti mpuzamahanga, kugira ngo nubwo twajya tubibona hari amakosa menshi twagiye tubona ku bakinnyi, ariko nanone tutababaraho cyane, kuko ntabwo tuzize tube evaluwa mu gihe cyanya cyo kugira ngo nanone nibigera kuri evaluation rusange yo gushaka amanota tubwire ngo wenda ikosa twari mubaraho. So ngira ngo twabonye amasomo, ngira ngo kandi turizera ko azakosoka, ku buryo azakosokamo no gushaka iyo mikino kugira ngo icyo gihunga kivemo, ayo makosa agabanuke, ndetse no
no kumenyana kwa ekipe no guhuza imikinire imyumvire na communication hagati yabo no gutinyuka mu rushanwa byose bigende byuzuza asigaye iminsi mike yakahita kiri umukino wa Seychelles umuntu avuga ko igihe cyashize hakubwa iki mu kwitegura neza kugira ngo utangirane n'abanavuga ngo insinzi muri muri contrat ya biragoye birakomeye bitewe n'iminsi dusigaranye urumva ko match iri ku itariki ebyiri tuzakinira hanze ekipe ntiyagira akora umwiherero club zacu zacyari muri pre-season Lyon Sport ya Sigali ziri mu marushanwa mpuzamahanga so urumva ko uyu munsi abakinnyi bose bari hirya no hino hari abari muri forme n'ibyo nk'abarimo gukina wenda n'abakina hanze bameze neza kuba amaze iminsi batangiye shampiyona bakoze pre-season nziza ariko ama ekipe muri rusange hano mu gihugu ngira ngo akenshi tubonera muri shampiyona nabure ko shampiyona yacu itaradimara uyo navuga ko izo nazo ni imbogamizi ariko nizo nshingano zacu kugira ngo duhuze abo bakinnyi duhuze imyumvire duhuze imikinire ndetse na targets zacu tuziganireho kandi turiho kubyo twahagurukira twese hamwe n'ubwo bwose navuga ko wenda bishobora kutugora mu ntangiriro ariko turizera ko ekipe dufite ni ekipe yatwese ko ishobora kuba yatsinda uwo ari we wese mu gihe mu by'ukuri tuyihaye gikeneye byose Coach dusoza hari commentaires zagizweho ku mbuga nkoranyambaga bati ya kipe yego yahaye umunyarwanda ubudini bwa buryo gukomeza muri mediocrity cyangwa se kuguma nta musaruro niki wabwira wenda abakunzi b'amavubi abanyarwanda muri rusange abanyarwanda wenda birumvikana ko imitima yabo irababaye kandi bafite ukuri kuko burya bo nta kindi basaba ekipe ni ibyishimo ariko haba hari ibibazo byinshi wenda umuntu atabasobanurira buri umwe wese ngo abyumve cyo twabasaba rero no gukomeza gushyigikira igihugu cyabo n'abana babo ni ekipe yabo nta handi mahitamo bafite bagomba kwishyigikira gusa ngira ngo nanone ni byiza ko natwe ababishinzwe abatoza abayobozi abakinnyi twumva ko dufite uwo mwenda atari byo kumva ngo uko byagenda kose bazaza nubwo ko tumenya ko dufite uwo mwenda ariko nanone tugashaka ibisubizo birambye byo kwitukomeze ku kubabaza no kutuma mu by'ukuri batera batakaza icyizere ku ikipe yabo nk'uko rwose bitoroshye bizwi ko umupira urahenda insinzi iravuna ariko birasaba ko ababishinzwe mu by'ukuri tureba amasomo twagiye dufata mu gihe cyashize by'ukuri twerekane ko hari icyo twakuye muri ayo masomo twize Coach Mike Masa murakoze cyane